Ibyo koko Perezida Vladimir Putin rero Perezida w'igihugu cy'Uburusiya akomeje umuburo udasanzwe n'umuburo ukomeye cyane ndetse akaba akomeje kugenda aburira Amerika n'Uburayi bwose ku by'iyi intambara irimo irabera mu gihugu cya Ukraine ndetse anabagira inama nababwira yuko ibyo bibeshya bitazigera bibahabe na gatoya uyu ni umugabo rero ukomeje kugenda afata imyanzuro idasanzwe n'imyanzuro ikomeje rero kugenda ikomera cyane ku isi hose ndetse Vladimir Putin akaba yiteguye kurwana urugamba rukomeye cyane Vladimir Putin rero yaje kubwira Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye mu Burayi ati murimo muroshywa n'ubusa muribeshya habe na gatoya igihugu cy'Uburusiya kizatsindwa ino ntambara ibyo mwicare mubimenye ndetse mwumve yuko ariko biri akaba ari amagambo rero akomeye cyane ndetse uyu mugabo yaje kugenda abwira Leta Zunze Ubumwe za Amerika nkuko zirimo kugenda zifasha igihugu cya Ukraine ikindi mugomba kumenya nuko Ukraine nayo yihagaze ikavuga yuko itazigerire kuri taka ryayo mu gihe Uburusiya buvuga yuko intambara igomba kurangira kandi ari bwo buyitsinze niba Leta Zunze Ubumwe za Amerika zumva yuko zashora intambara ndetse n'Uburayi bwose kuri iki gihugu ntago bateze ngo kuzagitsinda akaba ari amagambo akomeye cyane yaje kugenda avugwa n'uwo bita Vladimir Putin perezida w'igihugu cy'Uburusiya ukomeje kugenda ashegesha ibitekerezo by'abayobozi bagiye batandukanye mu Burayi ndetse uyu mugabo akaba akomeje kugenda agaragaza imbaraga zikomeye cyane reka ngusabe kandi subscribe ni kuri iyo buto y'umutuku biba byiza yuko ukazogera kuko notification cyangwa se amenyesha byacu bikomeza kugenda bikugeraho igihe mwizeza ko rero uyu nguyu ari wo murongo cyangwa se nayo chain igenda kugeza amakuru abagiye atandukanye na makuru abakiba ku kanya niba byavuzwe byose tukagenda tubikusanyiriza tukabikugeza inshuro eshanu ku zindi ni page y'amakuru ndetse n'igitabo kidasanzwe tuba tugiye kurambura muri aka kanya na amakuru yaje gusohoka rero uyu munsi akaba ari amakuru yaje kugenda avugwa na perezida w'igihugu cy'Uburusiya uwo na wundi rero ni Vladimir Putin ndetse akaba akomeje kugenda agaragariza isi ko ari umugabo udasanzwe akaba ari umugabo rero ukomeje kugenda agaragaza imbaraga zikomeye cyane Vladimir Putin ndetse akaba akomeje kugenda abwira isi yose uburyo yumva ko mu iyi ntambara izagendamo uyu mugabo rero akomeje kugenda ndetse akora ibitangaza bigiye bitandukanye mu Burayi aho akomeje kugenda agaragaza yuko intambara iri mu gihugu cya Ukraine uko byagenda kose kata zose zagenda zizamo ziturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no mu bihugu biri mu Burayi ntabwo yiteguye gutsindwa habe na gatoya Vladimir Putin ndetse rikaba ari ijambo yaje kuvuga ahagana ku isaha ine z'amanywa ahantu mu gihugu cy'u Rwanda akaba ari bw'iyi nkuru yaje kugenda itugeraho ndetse akaba ari inkuru idasanzwe cyane yaje kuba kuri uyu wa munani ni inkuru rero Zelensky nawe akaba yaje kugenda agira amagambo akomeye cyane avuga aho yavuze ati ijambo ry'Uburusiya ndaryumvishije kandi ringeze mu matwi gusa ntago bazagira ku byo bifuza ayo ni amagambo akomeye cyane ya Perezida Volodymyr Zelensky akaba yaje kuyavuga nyuma yo gushaka kwinaga mu kagozi kubera ibyo arimo arabona mu gihugu cye ese Zelensky uvuga yuko intambara agomba kurwana mpaka yitsinza zayitsinda ibyo nibaza buri muntu wese akomeje kugenda yibaza ese Zelensky azabasha kwivana imbere y'igihugu cy'Uburusiya ese Putin akomeje kugenda hakana yuko atazigera atsindwa ino ntambara ibyo byose ni ibintu rero birimo biragenda bigaragara yuko intambara y'igihugu cya Ukraine yaje kugaragara nk'intambara yoroshye ariko ikaba ikomeje kuba urugamba rudasanzwe urugamba rukomeye cyane ndetse ari urugamba bigaragara yuko Burusiya bwiteguye cyane gutsinda ndetse Putin rero akaba yaburiye na Amerika ndetse n'abakeka ko bazatsinda ino ntambara Putin rero yaburiye Uburayi na Amerika ku buryo bukomeye cyane ndetse n'abakeka ko bazatsinda Burusiya bakoresheje rero intambara idasanzwe Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin rero yikomye bikomeye cyane Uburayi na Amerika bakeka ko bashobora rero gutsinda igihugu cye binyuze mu ntambara ndetse avuga ko babishatse rero babigerageza bakazirebera ibintu bigenda bibabaho ni ijambo ryuje amagambo akomeye cyane ndetse yavuze kuri uyu wa kane ubwo rero yahuraga n'abayobozi n'inteko ishinga amategeko Vladimir Putin yavuze ko rero urugamba barimo kurwana muri Ukraine rwagaragaje ndetse impinduka mu miyoborere rero y'isi yose ko itagomba gushingira ku bitekerezo by'uruhande rumwe gusa muri iryo jambo rero yanakomeje ku biganiro bigamije guhagarika rero intambara y'igihugu cy'Uburusiya ndetse n'igihugu cya Ukraine avuga ko amahirwe ya byo rero azajya agenda agabanyuka uko intambara irushaho ko kumara iminsi myinshi cyane yaragize ati rero uyu munsi twumva ko rero bashaka kudutsinda ku rugamba n'iki n'ikintu rero ndetse mwavuga ati
mureke rero bagerageze twumvise inshuro nyinshi cyane ndetse ko Uburusiya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bashaka kurwana natwe kugeza akumwa ndetse ku munya Ukraine wa nyuma. Ibi ni byago rero ku baturage b'igihugu cya Ukraine, ariko ibintu byose birasa naho ariho birimo biragenda biganisha iki gihugu. President Vladimir Putin rero ubwo yaganiraga n'abayobozi ndetse b'inteko ishinga amategeko kuri uyu wa kane Uburusiya ndetse bushinja uburengerazuba kubugabaho intambara mu bihano ndetse byinshi babufatiye mu bukungu ndetse mu buryo bukomeje rero koherezamo intwaro ndetse nyinshi cyane kandi zikomeye mu gihugu cya Ukraine, ndetse bikaba bikomeje kugenda rero bivugwa na President Vladimir Putin, aho yagize ati rero ibi ngibi ndetse ni ibintu birimo biragenda bigaragara isi yose ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye biri mu Burayi bifuza kudutsinda mu rugamba, ariko ntibazabigeraho. Ni mu gihe kandi rero Vladimir Putin ni umugabo ukomeye komeje kugaragaza ubukaka ndetse n'ubushobozi mu ntambara y'igihugu cya Ukraine ku buryo budasanzwe, akaba akomeje kugenda avuga yuko rero intambara iri muri iki gihugu ikomeje kugenda ihindura isura mu buryo budasanzwe. Akaba yeruriye isi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika koko n'Uburayi bwose kw'intambara ahubwo ari bwigitangira. Akaba ari amagambo akomeye cyane ndetse Volodymyr Zelensky perezida w'igihugu cya Ukraine yumvisha kumva aya magambo aramucanze mu mutwe we, ndetse umugabo akaba akomeje kwibaza uburyo ki azava muri uru rugamba huremo n'igihugu cy'Uburusiya. Rukaba ari urugamba rudasanzwe rero, ikaba ari intambara idasanzwe ikomeje kugenda igaragara hano mu gihugu cya Ukraine. Ni mu gihe Vladimir Putin rero akomeje kugenda asenya ibigiye bitandukanye ndetse ibikorwa remezo bikaba bimaze kugenda bihagwa abaturage b'igihugu cya Ukraine, avuga yuko aribo bamubabaje ndetse avuga yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikomeje kugenda zishuka umugabo bita Vladimir Zelensky. Intambara ati rero iratangiye, ni nabwo igitangira. Ni mu gihe Putin rero yavugaga ko Uburusiya aribwo burimo rero kwinjira neza cyane mu ntambara, yanavuze ko kugeza ubu ngubu imishyikirano hagati y'impande zombi ishoboka, ndetse yanakomeje ati buri wese akwiye kumenya ko mu buryo rero bwa nyabwo ndetse nta kintu turatangira, ndetse mu buryo bufatika ku rundi ruhande rero ntabwo duhakana ibiganiro bigamije amahoro, ariko abo batabishaka rero bakwiye rero kumenya ko uko bitinda kurushaho niko kuganira natwe rero bizabagora ku buryo bukomeye cyane. Akaba ari amagambo akomeye cyane ndetse uyu mugabo yakomeje kugenda abwira isi yose. Putin yakomeje avuga ko rero ibihano bijyanye ndetse byashyizwe n'uburengerazuba birimo rero guteza ingorane igihugu cye, ndetse ari kuko atari zo ababitangije bashakaga, ndetse kwa 24 Gashyantare Uburusiya abukomeje kwigarura rero ibice byinshi cyane bya Ukraine, ndetse agaheruka ni Luhanska, ndetse ubu urugamba rukomeje rero muri Donetsk. Ni ibice rero Uburusiya buvuga ko bushaka ku